Muraho, turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Nitwa Bishop Dr Antoine Nzayisenga. Nkaba ndi umushumba ukurikirana ibikorwa bya Sere Lumiere, ndetse nkaba nshinzwe n'ubuzima bw'abapasitori muri mpuzamuryango ya Sere Lumiere. Ubu rero twishimiye muri aka kanya kubagezaho ubutumwa twahawe na Minisiteri y'Uburezi ndetse n'umuryango wita ku mikurire n'imyigire y'abana witwa Save the Children, ku bufatanye bwa Qatar Fund for Development ndetse n'umuryango utegamiye kuri leta witwa Humanitarian Inclusion na NUDOR. Ubwo butumwa rero ni ubutumwa bureba ababyeyi, bureba abashumba, bureba buri muntu wese, bukaba ari ubutumwa bwagenwe n'abafatanyabikorwa, ariko cyane Minisiteri y'Uburezi. Ni ubutumwa rero bw'umushinga uvuga ngo "Umwana wese yige, zero out of school children". Uyu mushinga rero ni umushinga ugamije kugira ngo buri mwana wese ye kuvutswa amahirwe yo kujya mu ishuri, ahubwo buri mwana wese akurikiranwe. Ni ubutumwa rero bugira buti: "Babyeyi, barezi, namwe mwese abagize umuryango mugari w'abizera Imana, uburezi bw'abana ni inshingano duhabwa n'Imana kandi ni umusingi ukomeye umubyeyi wese akwiriye kubakira umwana we cyangwa uwo arera kugira ngo azagire ejo hazaza heza. Buri mwana wese afite uburenganzira bwo kwiga no gufashwa kuguma mu ishuri akiga neza nta nkomyi. Buri wese rero arahamagarirwa kuzuza iyo nshingano Imana yaduhaye uko bikwiriye, binyuze mu mushinga, binyuze mu gushyira abana mu ishuri bakiga kandi bakiga neza. Muri gahunda y'ubukangurambaga bwiswe 'Umwana wese yige, buri wese abigizemo uruhare', bwateguwe ku bufatanye na Minisiteri y'Uburezi n'umuryango mpuzamahanga wita ku bana Save the Children Rwanda, binyuze mu mushinga Zero Out of School Children cyangwa se Zero OOSC, turasaba amadini n'amatorero mu Rwanda guhamagarira ababyeyi, abarera abana, caregivers, umuryango mugari w'abemera Imana barimo n'abarezi mu bigo by'amashuri ibi bikurikira: Icya mbere, kwandikisha umwana wese ugejeje igihe cyo kwiga amashuri abanza ku kigo cy'ishuri kimwegereye no gukurikirana ko abana baguma mu ishuri. Icya kabiri, kohereza umwana wawe cyangwa uwo urera ku ishuri no gukurikirana ko umunsi ku munsi umwana wese adasiba cyangwa ngo akererwe ishuri. Icya gatatu, kuba ijisho ry'umuturanyi, ugakurikirana ko umwana wese yitabiriye ishuri kandi ko yiga buri munsi uko bikwiriye, nta gusiba no gukererwa ishuri. Icya kane, gukurikirana by'umwihariko abana baturuka mu miryango ifite ubushobozi bukeya cyangwa imiryango ifite ibibazo bitandukanye birimo amakimbirane, ndetse n'abana bafite ubumuga, ko bitabira ishuri uko bikwiriye kandi barigumamo nta nkomyi. Ibi bintu bine rero nibyo twifuza yuko umuryango mugari w'abizera Imana bose, cyangwa se abizera bose, ndetse n'Abanyarwanda muri rusange bagomba kwitaho. Ntibikwiriye kwemera ko impamvu izo ari zo zose zatuma abana b'u Rwanda batitabira ishuri cyangwa ngo bige neza. Abayobozi b'ibigo by'amashuri n'abarezi muri rusange murasabwa kwakirana urugwiro no gukundisha ishuri buri mwana ubagana. Mureke buri wese intero ibe imwe ngo "Umwana wese yige mbigizemo uruhare". Abaduteze amatwi n'abatureba, turifuza kugira ngo tubwire buri wese ngo "Umwana wese yige mbigizemo uruhare". Uruhare rube urwawe, rube n'urwanjye. Icyitonderwa: abana batiga kubera kubura ibikoresho by'ishuri barasabwa kuza ku ishuri kuko bazabihabwa bahageze. Ni ubutumwa butanzwe n'umuryango Save the Children Rwanda binyuze mu mushinga. Wawo Zero Out of School Children, ku bufatanye na Minisiteri y'Uburezi, MINEDUC, ndetse no ku bufatanye bw'impuzamatorero Sœurs Lumière Internationale. Murakoze. Turashishikariza buri mubyeyi wese ndetse n'utwumva wese gutuma umwana wese yiga tubigizemo uruhare. Abanyamadini, ababyeyi ndetse na buri wese, abanyamakuru, mureke tutume uyu mushinga uha amahirwe buri mwana wese kugira ngo abashe kwiga. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.